Sabuati, subscribe. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. Patented, being negative when you should be getting. I got facts over tracks. But I don't know. Yes, umuntu w'abafana ubundi ntaharanzwe. Vuba vuba, fata. Yes. Mutsinane kandi ibintu fast. Ahangaha uri gufana nde? Ahangaha Muve mu magambo gusa. uri gufana nde? Ikarita hasi mani, uve mu magambo. Stop shanga. Karitasi gusa. Wabibonye? Dore zana ahangaha. Banze nki Agatuza ugire gutya nyine ndonshoneshe, dore naraburisha. Turagakaraga kamwe wiho. Cyangwa vuba shanga. Ndabona sha, ndabona umeze neza cyangwa ise. Akorera sha. Bayitoze gutora zino karita. Itonde, itonde. Turashaka muve mu kibuga natwe dushyireho. Eva Wabibonye twicomoke. kansuki. Inyuze. Aya bashizemo rero, aya bashizemo. Birangiye. Aya bashizemo. Bose ko mbona utangiye gufata Aya amafaranga. bashizemo ahubwo fast. Ningire vuba vuba se. Shonesha se man. Ujya sindi utobora by'amafaranga Mani, ntuyajya wenyine musaza, nagufanaga neza. Eh? Rose Nanisize n'amarangi. Eh, bagiye we. Ibyo si ubwo uri kwikoresha. Kumena Umena. Petit. Petit. Nakurobora. Urobora ndetse ngadobora. Nakurobora. Jewe se udobora. Izo rege se uri kunyinira ni izahe? Ngagerageza se, gerageza. Munere. Gerageza. Munere nabi. Agaki. Gerageza nyine bi. Petit. Iki se? Umva nkubwire. Hey. Nibyo bavuga. Oya, iki se? Kwica imbwa y'umuturanyi biragoye. Aya baba waya baba waya. Ugize ugize. Uvuze nyine, uvuze nyine, uvuze nyine. Kwica imbwa y'umuturanyi biragoye. Mwe, uyu muntu ashobora kunsubiza muri gereza bwa kabiri ma. Uretse gato, umva. Kandi mwe azatuma nsubira ku. Ugize genyi. Azatuma nsubira ku. Ugize genyi, ugize Uzatuma nk'isi. nsubira ku rumogi. Ugize genyi, ugize genyi. Uzatuma nsubira ku rumogi. Umwana yineneka. Uzatuma nsubira ku rumogi. Ubu nakurabara sibuvuze Uretse ngo gato, uretse gato. iki se, iki se, Uretse iki se, gato, uvuze ariko, iki, uvuze uretse iki? gato. Uvuze ngo iki? Urama yanjye cyangwa ntabwo uyama mbikwiye? Amagi se, amagi. Kemeka. Urayama? Ntayo guha. Nuko kwica imbwa y'umuturanyi bitera umwaku. Umva. Kabiri. Sibuvuze kabiri. Mwandikwe nkakije kanuka. Kubaza icyo ari. Urama yanjye. Amagi se ayawe niba ari Kariya kagabo amakuru nakarabona. urayafite. Aba Aka kagabo nakarobora ubu ngubu. Robora nyine, robora. Nakumena. Nakunywa. Amagambo ntabwo agikora muri iki Rero basaza. Njye mwandikwe nkakereka. Na mwandikwe nkakereka. Mwandikwe nkakereka. Mwandika bakwica ariko shaka. Kandi urabizi. Kora igikorwa kikuzanye ariko sha. Grafure, grafure y'ibiki? Ibyo ni ibiki bya grafure? Ibya grafure ni ibiki? Birawe yanakwica. Ah, kare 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 kare. Kubita umwana rero, kubita umwana muhenyirize. Komeza se. Araje. Wowe nyine. Rata turi inshuti. Aho igihe ibintu byose wavugaga ubu aka kanya wabisubiramo. Njyewe navuze ni imbwa. Ehe. Ni umukaritasi. Oya, itonda gere hano ubisubiremo, ubisubiremo. Ndi imbesire. Nyangaragata. Ugabanyije utugambo gato. Genda Wankubita, itonde, wankubita shira ubugoro. Njyewe? Njyewe? Wowe Steven, Njyewe nkukubita? wowe urabisubiramo ahubwo yanahageze. We ubu Ni ndagiye. mama Mariya. Eh? Njyewe nkukubita. Wowe wowe. Njyewe umukaritasi wowe. ni ukuri kw'Imana. Ahubwo uyu muryango Njyewe? uraje urebe neza. Wowe Umuryango Petit Fred, abivuga yankubita, itonde mama agabura ubugoro. Icyo ni icyambere ngo ndabujunditse. Icyo aba yitonze. Njyewe mbivuga. Ataranuka ngo ndi imbwa y'umuturanyi. Njyewe nakubwiye Papa yabagiye guhasa aho gutabara imbwa njyewe no kwimana ntabwo rwose njyewe ntabwo rwose nabikora. Mumenere. Wambabariye. Amambere se twigeze guhura sha. Kumbe mu kareta Umuryango. Ma, ni wowe. Aya mbega akagabo k'imbwa. Aya ako sha. Ya. Mwe ntabwo mubizi. Wiyemere ngo kandi abantu yarayamba. Muramuzi. Biriya byari ukwijijisha buriya ni uko babaye ari babiri mba mbavunye buriya ni uko nabonaga wowe mutari munoza no kuntuza anyica njyewe kari uko bari banatitse mbona mwese mwanze kunshyigikira nakashaje n'ibyo bamwivugisha bamweretse buriya nuko babaye babiri nanze kwiteranya n'imiryango biriya uzi ko ukinaho Yo T-boy man. Baba, Babu. Singiye kwitanga n'imiryango y'abandi.